Nategereje Uwiteka nihanganye, anegera ugutwi yumva gutaka kwanjye, maze ankura mu rwobo rwo kurimbuka, akomeza intambwe zanjye. Yanshyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye, niyo shimwe rirerire ry'Imana yanjye. Benshi bazabireba bagira ubwoba, birengera Uwiteka. Nategereje Uwiteka nihanganye, anegera ugutwi yumva gutaka kwanjye, maze ankura mu rwobo rwo kurimbuka, akomeza intambwe zanjye. Yanshyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye, niyo shimwe rirerire ry'Imana yanjye. Benshi bazabireba bagira ubwoba, birengera Uwiteka, kuko ashoboye byose. Niyo ndirimbo ndirimba ku mwami wanjye, kuko ibyo wankoreye ni byinshi cyane, kandi ibyo untekerezaho nabyo ni byiza cyane, ntawagereranywa nawe. Niyo ndirimbo ndirimba ku mwami wanjye, kuko ibyo wankoreye ni byinshi cyane, kandi ibyo untekerezaho nabyo ni byiza cyane, ntawagereranywa nawe. Ohoho, ohoho. Niyo ndirimbo ndirimba ku mwami wanjye, ntawagereranywa nawe, kuko ushoboye byose. Yes, nkuko mubizi rero amazina yanjye ni Deus Nsabiyera. Nkaba naje kugira ngo mbabwire mbashimira uburyo mukomeje gukunda ino ndirimbo. Ni indirimbo, niyo ndirimbo. Iyi ndirimbo rero irimo ubutumwa bukomeye cyane, iboneka mu gitabo cya Zaburi igice cya 40, aho Dawidi Imana yamuhaye indirimbo iyishyira mu kanwa ke, aho Imana yumviye gusenga kwa Dawidi, yumvira gutaka kwa Dawidi. Nawe rero uyu munsi iyi ndirimbo ikubere indirimbo ishobora kukuremera amashyi mu mutima wawe. Rero niba ufite icyo ushimira Imana, ufite icyo yagukoreye, ngo ufatanye nanjye kwishimira. Kandi niba hari ibyo uri kuyisaba, ngusaba Imana kugira ngo igusubize, igukure mu bata bw'icyaha, igukure mu bibazo urimo. Turi kumwe rero, naho ubutaha mbagezaho indirimbo yindi. Imana ibahe umugisha.